Uyu ni wo mwanya mbonye ngo nkubwire ibyanjye byose akaniko gahe mfite ko kukugana gerageza untege ugutwi wumvirize ishimwe ryanjye mutima wanjye urasendeye ishimwe gusa warakoze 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 janibuke gihe kimwe wasanze mbabariye mwisi ubona ko atari byiza ko mpfa urantabara wabwiza mbori mwe gusa uwari kivumwe urambwira yuko nkunda warakoze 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 igihe nzaba ndi mu isi zashingiwe by'urwibutso nge nibuka ibihe byiza wagiranye nanjye neza yawe sanga umutunzi w'imbabazi kuganye we savo mi wawe ubuntu gusa warakoze warakoze